Nanjye mbanje kubihanganisha mwese. Nitwa Uwanyirigira Chantal. Mfite imyaka 55, navutse 68. Navukiye muri aka karere ka Bugesera. Icyahoze ari Segiteri Kayumba. Nk'uko abambanjirije hano rero bahoze babivugaho amateka yaranze aka karere kacu, karanzwe n'ubugome bwari bufite ubukana bwinshi. Njyewe ndi umwe mu bantu bari bafite ababyeyi bari impunzi zaje 5 na 5 n'9. Ni ukuvuga ngo baraje babazana hano hari Centre de Jeunes. Ababyeyi banjye uko babimbwiraga ngo baraza babubakira amazu y'inkorogoto, data yajyaga aza kuhatwereka. Ubabazanye mu modoka za rubaho yajyaga bituganiriza. Njye naje kuvuka nyuma, ariko umuryango wanjye twari abana 8, ariko ubu dusigaye turi 2. Njye na mukuru wanjye naje kubona nabyo bingoye, nari nzi ko nasigaye njyenyine. Ubwo rero amateka y'aka karere yarashaririye cyane. Muri uko gukura kwacu ntabwo kenshi twararaga mu nzu, twararaga mu bihuru. Ikintu cyakoma bati baje kutwica. Ndibuka igihe kimwe hari umuzungu waje mu gace k'iwacu ngo yahabonye inyamaswa yitwa uruziramire. Icyo gihe twaraye mu bihuru. Hanyuma natangiriye amashuri hariya muri primaire, hariya kuri Gatolika. Uko twigaga byari biteye ubwoba n'agahinda. Twahagurutswaga buri munsi batubwira ngo Abatutsi niduhaguruke bajye uruhande rumwe n'Abahutu nibajye urundi. Twakuriye muri ako gahinda n'umubabaro. Ariko hakaba abarimu batuba hafi, twagize Imana, harimo abaduhiga, harimo n'abaduhumuriza. Nkanjye ubwanjye ari uwitwa Purikere waje kumpa amateka ambwira ati ihangane, ababyeyi bawe twazanye 5 n'9, ariko hari abana mwavukanaga dore bashyinguye aha ngaha hafi hariya y'urwibutso. Ubwo yanganizaga mu gihe cyo kujya gukina, hari umwarimu waruje hano Nyamata afite umugabo wakoraga muri superfegitire no barahari. Icyo gihe yadutoteje cyane ati mwebwe muri inyenzi murananuka. Nibuka tumanura ahantu hari hepfo muri Gikunda mvura ngo nitujye gufura imyenda y'imbere. Icyo gihe nibwo uwo muvandimwe Purukere yeruye kumbwira amateka, ambwira ati ni ukwihangana kuko n'ubundi twatotejwe kera. Ubwo rero tubwira ngo duhaguruke ngo tuvuge Abatutsi hariya n'Abahutu hariya, twebwe twarikingaga ntiduhaguruke. Ariko icyo gihe akadukubita. Ni ukuvuga ngo abenshi twaratsindaga nk'Abatutsi, ariko ntidukomeze amashuri kubera abo turi bo. Dukomeza ubwo buzima amashuri agezeho tuyavamo kubera ko tutarimo gukomeza kwiga. Noneho njyewe nyirizina igihe naboneye ko Jenoside yateguwe ni 1992. 1992 nibwo batangiye kuduhiga, dutangira guhunga.
ariko njyewe nyirizina nageze kuri Nyabarongo umunsi umwe ngiye I Kigali nari naraye nkuye resepasi hari ku murenge hari umurenge uno munsi hari mu kwa gatatu umunsi hari ku itariki 24 hanyuma bahita barayica bandikamo 26 ndagenda ngeze kuri Nyabarongo nari ngiye I Kigali gusura umutware wanjye baravuga ngo nidushyira ibyangombwa hejuru mbishyira hejuru nanjye nk'abandi barangije baravuga ngo nyiriyire se passe navemo ubwo mvamo hanyuma babwire yatagisi ngo nikomeze njye barambwira ngo ninze hirya ngo nimbakurikira bari abasirikare babiri ndabakurikira sanga ba hari abasore barimo gukubitwa barambwira ngo nanjye ninicara aho ngaho nababwira nti se ndazira iki ngo urazira kuri inyenzi nkuru kuko bigaragara kutorotse ni resepase kimenye imenye niwe wayiyandikiye ngo reba ukuntu wayisiribanze ndababwira nti rero iyi resepase nayikuye kuri komini ngo ba basore mbona barimo kubakubita abasore babiri barebare ntabwo nashoboye kubamenya hanyuma hamaze akanya mbona umwe baramujyanye bamukubita icyuma hano mbona bamujugunye muri Nyabarongo nanjye ubwo ntegereza gukubitwa nari umubyeyi mfite n'inda nshoreye n'umwana w'incuke umwana wanjye mukuru nanjye umusirikare umwe baraje atangiye kunkubita ndahita amubwira ngo reka tubanze twice bari abasore ngo uyu turamwica nyuma ubwo undi yaturutse hirya bahita nkubita inkubara arambwira ngo irukanka nari mfite n'ibikapu n'utubido tw'amata ibyo byose nabitayeho ndiruka nibwo nahise mbona ko ibintu byakomeye naraje ngeze hano Nyamata hari agariri niho twamanukiraga dutaha ubwo nahise ntega igare ngeze mu rugo ntaragera mu rugo ngera ku umugabo witwa Gashotsi nsanga hari abantu baravuga ngo ni impunzi zavuye imuyenzi imuyenzi sinari imazi ni mwana ni wabo mwana umwe turi hano turi kumwe witwa Rosente hari hari namubonye w'umusirikare ubwo nahise numva mbona abantu barimo kunyuranamo bati byakomeye batangiye gutwikira abantu nanjye narahegereye kuko hari mu bavandimwe negera ba bantu kugira ngo mbarebe ndabwanise koko abantu barimo kwica abandi ti wapi nyine byatangiye genocide yatangira iwacu imuyenzi ubwo rero twararyamye twaraye mu mbuga turara nabo bantu ntawe wagiye mu nzu ngiye bwakiye mu gitondo ngiye kwiburana na RCPAS nzinduka kare njya ngo ngiye kubaza uburyo banyiciye RCPAS natanze n'amafaranga nkigera hari kuri komine nahasanze izindi mpunzi ya RCPAS ntago nabaye nkisubirishamo kuko nabonye ibintu byahindutse narahageze mbona ibintu byahindutse ubona abasirikare bahari banutse bakubita abantu inkonje hamaze akanya ngiye kubona mbona abantu bo kumurama barimo kwikorera ibintu barimo kuzamuka baravuga tubegereye titi se ko mwikoreye ibintu bati ni ukuvuga ngo batangiye kudutwikira ubwo uwo munsi muri ayo masaha nibwo nahise mbona ko ibintu bikomeye ngiye kubona mbona hari nyine ku marembo y'umurenge n'ubundi mbona andi makupe araje abantu benshi cyane baturutse Nyiramatunu baturutse kuri wa musozi wa Kayumba bati ibintu birakomeye musenyi yaduteye ubwo twahise tujya ku Kiliziya duhungira ku Kiliziya 92 ibintu biradukomerana tangira kudufungira amazi n'umuriro nicyo kigihe lokatere bamwishe twari turi kumwe ibintu byabaye byakomeye mbese ntawaryaga ntawanywaga
ntaho wari ufite ntaho twari dufite tunicara tubaye mu kiriziya hariya cyakora ngewe ari umuvandimwe yari data bukwe ajya kudusabira hariya kwaro adusabira mu bamasera harimo ahantu hari abatekera batekeraga abana atujyanayo kubera ko nari mfite inda hari abakecuru babaga muri Caritas hepfo turabana tubana nabo nibwo rero wabonaga twabonaga imodoka ziza bajya muri Centre de Jeune hari inama zikomeye zateguraga genocide abavandimwe bahoze bavugira kuko byaragaragaraga aba hajemo perefe wa Kigali hajemo abasirikare bakuru kuko nge nari nkuri nagiye kubareba turimo kuzerera twabuza amazi ubwo nibwo bazaga bavuga ngo reka bareba ahantu impunzi za ahantu uko turi mbega hari aba mu mashuri haba ku kiriziya nibwo bazaga bazenguruka baraza baradusura bakatubaza ngo ese murarya turababwira ngo ntabyo dufite byo kurya nta nubwo dufiteho dutekera nge narakurikiye nara ku mashuri barazenguruka bazahara mu kiriziya niko barebaga imibare ihari nuko tubayeho ubwo bapangiraga rokatere rero rebyo bamwishe muri iryo joro twatuhamaze icyumweru n'igice Aro katere bamaze kumwica ngo bapanze ngo nidusubire mu ngo zacu ngo amahoro yabonetse ariko bwari uburyo bwo kugira ngo nubundi bagomeze bategure genocide neza bazayereho batavunitse 92 rero ntago byarangiriye aho bagomeje batwikira abantu kuburyo nariya munsi y'urwibutso buriya hari imodoka ebyiri zaje kumenamo abatutsi biciwe imayange biciwe ku murama nge narabirebaga hanyuma hari n'abana bacu bagiye mu nkotanyi bageze mu nzira bamwe bakagwa nzira abandi bakagereya igako bakabica rwa rupfu mwumvise bavugo barabacukuriraga bati nimwigeremo turebe bakigeramo ariko hari abana babiri babacitse hari uwitwa Muzungu wo kwa Karekezi hari n'undi witwa Mpanya Eugene wo kwa Simone abo narababonye baza batubwira amakuru y'ukuntu abana bagiye bicirwa umugenda yose uwo mwana Mpanya we ageze haranyira amatuntu aje akibitubwira ati rero ngenda rokotse ntokotse mu bana benshi cyane biciwe igako yari muremure ubwo muri uko kucukurirwa nyene bo uko bicukurira we yarasimbutse asimbutse abasirikare bamwirukankaho bararasa birinda bacika niko kugera rero hano hepfi wacu ari kurebye uburyo batayatumanukiyeho bwarakeye baraza baratugota agace kose basaka buri rugo rwose batizi ni nyenzi ziri hano nyinshi kuko zisigaye zinaducika ariko wa mwana umutware wanjye yahise amujyana I Remera ntago baciye kuri Nyabarongo kuko nta resepase bari bafite yamucishije imwogo bahinguka ku kibuga hari I Kanombe aravuga ati reka ndebe ko nagucikisha kuko barahita badutera n'ubundi nk'uko yabivuze n'ubundi bwakeye mu gitondo baza kuduhiga umwana yageze hariya I Remera akora
sistemu yo kujya gushaka akazi mu makara. Bamushyira muri depo asaba akazi ko kujya muri depo ya makara. Umwana yigira uruhinja yagiye yambaye imyenda y'ishuri. Ni ukuvuga rero kuva cya gihe nta mahoro twagize. N'ubundi twararaga duhigwa. Bati hano nyiramatuntu hageze inyenzi. Mu by'ukuri kiriya gihe cy'icyenda na kabiri twagize Imana hapfa bakeya. Ariko byageze icyenda na kane noneho birongera biba kwa kundi. Tukimara kumva ko indege ya Habyarimana yahanutse, njyewe umugoroba wo nari narwaye, nari narwaye mu mihogo, twumva ikintu kiraturitse. Bwakeye mu gitondo bavuga bati burya mwamuzi indege ya Habyarimana yahanutse, bati Habyarimana yapfuye. Bamwe barabyina bati Imana ishimwe ubwo ikinani gipfuye. Ariko abakuru baravuga ati ntago mubizi. Ni ukuvuga ngo niba apfuye nawe turapfa turi benshi. Kuva kuri iyo tariki rero ntawongeye gusohoka, ahubwo twatangiye guhigwa. Ndabyibuka ko bwakeye mu gitondo baravuga ngo ntihagire abantu basohoka. Umunsi koko twarasohotse tukajya hanze tureba hakurya no hakuno. Ngiye kubona tubona haje imodoka ya gisirikare. Ko hari abantu bari batangiye kuhunga bikayenzi, batangiye kuza nyiramatuntu, bateranira ahantu hari agasozi munsi y'iwacu. Ubwo bari bambutse baza kugisha inama ab'iwacu. Bati ko tubona bikomeye, ko batangiye kuvuga ngo ntidusohoke, ngo ntitugiye gusubira mu Biriziya. Ngiye kubona tubona haje imodoka irimo umuhungu witwaga Rwamakuba, yari umuhungu wabo na bapfa kurera w'umucuruzi wa hano hepfo. Azana n'abasirikare babiri. Baraza babaza ababyeyi bacu, babaza ngo ko mwicaye hano muri benshi. Ababyeyi barabasubiza ngo nta kibazo twaganiraga. Baratuzenguruka, barabazenguruka, barangije ngo icyo dupfa n'inyenzi, ntimujya muvugisha ukuri. Umusirikare umwe ahita ababwira ngo ariko muraje mutubone. Imodoka bongera bajya mu modoka baragenda. Ni ukuvuga ngo natwe twatangiye gukwira imishwaro kuva kuri uwo munsi, kuko ibintu byabaye bibi. Batangiye kwica abantu. Ubwo abagabo bacu batangira kujya mu birindiro bakumira abava kariyeri. Kariyeri hari interahamwe zari zamaze kwishyira hamwe, ko n'ubundi nyine buri gihe babaga bari mu migambi yo kutwica. Tubizi kuko bumvaga ano maradiyo ya Eterimu, kuko hari n'umupasiteri w'inkindi we rwose yabivuga ku mugaragaro twasengeragayo yirwa yumva Eterimu. Kwa w'inkindi rero hatangiye kuva igitero. Njyewe njya guhunga numvishe bavuga ngo uwitwa Mudenge ngo baramwishe, yari uwo munsi ya kariyeri hariya. Ubwo twafataga ingamba yo gusubira kuza mu kiliziya. Ariko uko tuzamuka niko twabonaga batangiye kwica abantu. Nza ku kiliziya mamara iminsi nk'itatu, musaza wanjye wankurikiraga akaza akambwira ati ndashaka kuva mu kiliziya. Yazaga nimugoroba ngo avuye ku rugamba, ko bose abagabo bari ku rugamba barimo gukumira abicanyi. Abimbwira ubwa mbere ndabyanga, bwa kabiri baraje ati ndashaka kuva mu kiliziya, Imana yambwiye ngo ntabwo muzongera kurokokeramo. Yari umudivi. Abonye mwangiye ahita afata umwana wanjye umwe amukubita ku rutugu, undi aramufata amushyira imbere.
nibwo na nje nagiye mukurikiye ariko hano ku kiriziya bari batangiye kuza nari nabonye amabisi hepfo ahangaha atondekanyije bazamukira hara kwa bitega ubwo iwe yandushije amaguru ngenda mukurikiye nkigera hari hagati umurenge haruguru yaho bambuye n'intera hamwe zahenya mata zirimo bitwa ba jokeri abatangiye kumparika arika jokeri ati rera kinyenzi kashobotse mwara ducitse inshuro nyinshi ariko ubu twafashe mbarigo yo kubica ngo rero namubwiye nta kibazo rwose mutwice abankubise iki kintu cyo kwitama mbandaguye ariko mpumutara n'ubundi nirukanka nawo babirukanse baravuga ngo dore abagabo benshi ngo manze mujye gufata bari abagabo ngo bari tubanza gutema kwa bagore tuzayagenda tubatema buke buke nanye nshobora kwirukanka nca hari gereza haruguru ya gereza hari kwa Naftali ndorongotana gutyo nyura hari munsi ya gare ariko niko nsimbuka intumbi batangiye gutema abantu barica abana n'umuborogo mbese nge narorongotanye rero mpaka ngera Intarama nagiye nihisha mu bihuru ubwo wa musaza wanjye turatandukanye ngiye ukwanjye nabo bagiye ukwabo ngeze rero hariya muri Intarama nkumva mfite umugambi wo kuvuga ngo n'ubundi ngiye mu kiriziya n'ubwo inyamata mbonye byanze nuko nagiye kugira ngo ngere ku kiriziya byambereye inzira ndende nabanje guca mu bihuru nihisha mu bihuru niko batema abantu niko induru zivuga ni ukuvuga ngo barazaga uko bazana n'ibitero bazana n'imbwa nyura ahantu ndumva ntari impazi nari nzi Intarama ariko nyuze muhanda wose ngera ahandi hantu ntanazi ahantu hari ibyuma bisi cy'amakawa ngera ahantu huzuye ikinogo bamaze gutemeramo abasore benshi mbona aho hantu n'ubundi nta makirira hari ndazamuka mvuga ngo hari abavandimwe nayo mfite mvuga ngo mbanze njye kureba ni hari munsi y'ubutera mpageze nsanga habaye amatongo sinzi umuntu twaho yirukanka ati bari ku kiriziya ngeze ku kiriziya naho nsanga hari ibitero byavuye ku kibungo birimo gutera insenda ngeze mu mbuga mbese hari munsi hafi ya kiriziya mbona n'ubundi barimo gutema abantu nsubira inyuma ndongera amanuka y'igishanga ndarorongotana ni ukuvuga ngo kugenda wagendaga umunsi wose utarabona n'ubwihisho ngeze Intarama yo hasi ngera mu mfunze ebyiri nkaba numva nta nazi nahariho imvura yaragwaga nyinshi mpura n'abasore birukanka baravuga ngo Rulindo yambutse ije kwica ndamanuka ngera ahantu hari umwarimu witwa Munyarugarama numvaga bahavuga sinari impazi nihisha hagati aho mu bihuru uwo munsi nawe uburije uvuga ngo natandukanye n'aba bana natandukanye n'umugabo mbese ntago nzi amakuru y'abandi nsigiye ko twahuraga nabo duhuye nabo ukumva nabo n'abavandimwe nza kugera rero baravuga ngo hari ahantu muri senide ngo arufunzo ruhisha abantu ngo abariho tujya mpageze njyewe naharaye umunsi umwe mbona bajya i Kigali ndabakurikira turagenda tugeze nabonaga bavuga ngo nahuye n'umuhungu wo kwa Bahena witwa Manuel aravuga ati rero njyewe ndimo gushaka abantu ndihira amafaranga ngo twambuke njye kubambutsa kuko kwambuka ngo ni 5000 kandi 5000 icyo gihe byari byinshi cyane ndabakurikira turagenda tugeze hagati mbona n'ubundi ni nzitane abenshi baragenda
kandi benshi bakandagiraga bakarohama njye mpagama muri rwa rufunzo ndyamamo maze marama iminsi nk'ibiri nza gusubira inyuma nibwo naje guhura n'umuryango n'umugabo n'abana mubajije nti basaza banjye barihe ati ntago nzeho bagiye barapfuye ako ngize imana mbona muri umuna wanjye turi rukankana ankwaza abana cyo ne nabisimbutse ukuntu nari mvuye sehaje kamvuye kubyara abana b'impanga babiri nari mfite ibibazo byinshi ko nari mfite impinje enye mba nkubitanye nabo bagihumeka ngo nta kintu umuntu yaracyambaye twagendeshaga n'ibirenge ikintu cyanyudushaga cyane ni ukuba ngendesha ibirenge ni ukuvuga ngo bari baraducuje nta kintu dusigaranye twagomeje twirukanka muri urwo rufunzo rero haciyemo iminsi ubona interahamwe zitaza kwica nk'abantu bakajya bavuga bati imanza noneho jenoside yahagaze twajya kubona tukabona kajugujugu iri hejuru yacu ni ukuvuga ngo kajugujugu yazaga kureba uko twihishe muri rwa rufunzo muri ya mazi ariko bateguraga uburyo noneho bazaza badutsembatsemba ngewe bigeze ku itariki 29 turimo gusenga tugiye kubona tubona hari umwana w'umusore uje atubwira ati manutse hariya tuvuye muri Nyamata ariko ni ukuvuga ngo uyu munsi isa naho yarangiye atari kariyeri bamaze abantu bamariye mu binogo ari Nyamata barimo kwica abagore babahohoteye babakoreye bya mfura mbi mbese ibintu byabaye bibi ngo turapfukama turasenga nari kumwe n'umudamu witwa Uwera nawe ari hano namubonye dusengera ikintu kimwe cy'abadamu bafatwaga ku ngufu nuko hanyuma mu gihe tugisenga turahaguruka ngo reka tujye kureba aho dushaka amazi yo kunywa dore ko twajyaga gusesa amazi yo mu gishanga ntabwo twari tukibona icyo kunywa twari tumaze guhangayika cyane abana barira tuhaguruka tugiye gushaka amazi tugiye kubona tubona abantu baramanuka ku musozi abana b'abahungu bageze muri 4 baravuga ati noneho isi dushiriyeho turebye hakurya nyiramatuntu tubona hari ibitero bigeze muri 5 turebye ahagana Kayenzi tubona hari ibindi byari ibitero bigeze nko mu 8 abavandimwe mwe mbonyaga filime hano kabano bavandimwe badukoraga umukino sinterahamwe zazaga kutwica zari zambaye ibishara mu mutwe bakenyeye ibindi baza bambaye neza uwo munsi bari bambaye nkira myenda yo muri APEBU niyo muri high school iyo shusho y'uwo munsi kuri 29 niko nayibonye tugiye kubona tubona turirukanka twari twaje duje gushaka ibyo tunywa nyine twavuye muri rwa rufunzo rwa ruza hariya muri CND twageze hagati imfunzo ebyiri za Kayenzi na Ntarama ngo njyewe nashoboye kwirukanka ariko baramfashe nari kumwe n'abakecuru nari kumwe n'abatoya nari kumwe n'abagabo baratugota umunsi baradutema baje mu 5 ariko ngiye mbere yo kuntema haba hajemo interahamwe yakoraga hariya muri komine yitwa Feregisi y'Imwogo yarasoreshaga abwira ibitero kuko harimo n'abarundi ngo nyine batangira kutwambura imyenda baratwara nyine barakubwira gati kuramo gira vuba ntugire icyo usigarana ukabahereza uwo Feregisi rero ababwira ati mwe muretse uyu mugore afite umwihariko ni umugore wa runaka we ni n'inyenzi nkuru
afite na bene wabo bagiye mu nkotanyi benshi mubanze mumubaze arabaha amakuru neza abandi batari koko nibyo bati se abasore banyu ko twababuze abagabo banyu tukaba twarabuze ko twishe bake abandi bagiye tavuga nti barapfuye ngo wapi ahubwo bagiye mu nkotanyi ndavuga nti oya ati wowe ntibakwice turaba tugukure hano tukugeze hakurya kuri uwo musozi ubanze unatubwire neza kuko no mu rufunzo inkotanyi zamaze kugeramo wowe uraduha amakuru nuko ubwo rero babatemagura abo bakecuru twari turi kumwe babatemye na murumuna wanjye wari umpekeye umwana werereye yabanje no gusenga nyine asaba Imana imbabazi kugira ngo bo kumwica urupfu rubi rwo kwicwa bohojwe hanyuma arababwira ati nta kibazo kunyica ndabizi ko muri bunyice ariko ntimwiciye umwana wa runaka avuga umugabo wanjye mu izina yitwaga uwo muri umunange yitwaga umubyeyi Rosine ababwira ati mumbabarire munyice ariko ntimwice uyu mwana wa Nengo amubwira ngo inyenzi zose zigomba gupfa ahubwo kubera iki abaje mbere batagiye babica ubwo babwira n'uwo mwana umwana yari afite igikuvurori yari ahetsemo baramubwira ngo naza n'ibindi bindi ngo byiza ngo barabona tugifite ibintu byiza wese ubundi mwari mwarihishe tuti nta umwana nawe nyine ashaka kugira ngo avuge ngo kuko birahari kuko twari tugifite hari ikivari twari dufite kirimo byiza umwana arababwira ngo twabisize ngo ahantu mu rufunzo bashaka kumujyana genda mubwantisha ndamubwantiroze pfa kigabo twamwitaga twafite akabyiniro kitwa kazungu ni kazungu ipfa kigabo kugira ngo batamwikira aho ntareba numvaga ko wa mugani tugomba gupfa koko ndamubwira nti pfa kigabo ngo rero we bamutemaguye ngihagaze ngiye kubera ko bari bambwiye ngo barabanza bangenda ngiye kwerekana naho amasasu y'inyenzi ari n'izo mbunda kubera ko hari umuntu wari watangiye kudutabara yatangiye kurasa habarugira nicyo kintu baje bafite mu mutwe wo kuvuga ngo harimo inkotanyi zatangiye kurasa aho nayo nahasimbutse kwa mwana bahise bamwica ndeba baramukubitagura ariko wa mwana wanjye wa mugani bakubita agakinga mpaka mugwaho baramucagagura ngihagazaho nkajya mbabwira nti mwanyishe njyewe vuba ko mwantindiye witonde turakwica abo barundi bati bundi murimo no kubica neza dore nk'uyu muramucagaguye muhisemo mwica ahise aruhuka ubundi mugomba kujya mubaca amaguru n'amaboko ejo bakadusaba amazi umwana rero ko bamutemaga babwiraga ati Imana ibababarire ko mutazi icyo mukora yabanjara n'abasengera noneho intera imwihita ivuga ngo ariko sha ngo ibi bivuna muheto murabona bitazadukoraho ngo ibyinshi turabitema twamara kubitema tukabitema bidusengera ariko bizadukora bari ngo nimwice niko kazi twahawe tugomba kubatsemba icyo kintu bazaga baririmba gutsembatsemba n'amafirimbi yabo niyo yari akaze kurusha ya mihoro yabo nuko njyewe bankura hagati aho muri bya bifunzo basa naho banjyanye aho twinjiriraga barambwira ngo ushobora kutwereka aho imbunda z'inkotanyi ziri ndababwira nti ni ukuri nta nkotanyi zihari ngo none ko musigaye muturasa ntago turasa pe abagabo banyu bagiye nti ntabahari ubwo nkira aho ngaho babavumbuyemo umusaza witwa Filipo bahita biyamira cyane bajya kubarara kuri we ngo twari twabuze n'abagabo bamujyaho ari nka mirongo ingahe bamushinyagurira n'abakecuru twari turi kumwe ubwo barabatemaguye
abana b'abakobwa barimo witwa Rivera nawe uyigishaga inyanza baramutemaguye n'abandi benshi ntago nabaga ndeba ntago nabaga mfite amaso yo kubireba kereka uwo twabanaga umunsi ku munsi umunsi bisha abantu benshi nange barancagagura handi maze kubura zambunda kwerekana zambunda nange bantemera ha handi ariko mbere yo kuntema yanya kwa umwana nari mfite uruhinja baramuzunguza babura igikuta bamukubitaho bamukubita mu byatsi birabye ibifunzo mbona hari intera hamwe mu gihe hejuru nayo irakubitagura nyine yari ifite impiri ubwo nanjye barantemye iyo bagukubitaga rero nabonaga abafite amafera beto nabonaga abafite imihoro iyo bagukubitaga icya mbere bagakubita icya kabiri ubundi wahitaga ujya wagira ngo ni ikinya baguteye baratema ariko buriya umuntu arakomera baratemaga bakavaha bakagera hirya iriya ukagira ngo ni inka barimo gucoca buriya umuntu arakomera baratema bageza nka saa kumi n'imwe kuko badufashe mu masaa tanu havaga izuba icyo gihe rya zuba ryaranyishe riranyica nkajya numva nahamagara ngo nibampa amazi ntagire umpa amazi nkumva umuboroga inyuma yanjye ariko cyane cyane wa umuborogo wa murumuna wanjye njya numva niha umwana nawe niko arimo kuvuza induru ngo nabyuke bataha muhamagara mu izina kajya mbwira ngo mama kazungu yaryamiye mama kazungu yasinze yanze kubyuka ngo tugende kajya mbabwira nimuceceke ni interahamwe zitagaruka zitatwica ubwo rero baje kugenda mu masaha kumi urebye nibwo barangije akazi ko kuri iyo tariki ya 29 biba nimugoroba nijoro akayaga numva karaje nk'uko akayaga kaje ntangira kumva katangiye kumpembura ariko ubundi naregukaga nkumva byanze nakwegura amaguru nkumva bayatemye rero ku mugoroba nka nijoro numva umuntu uza ahamagara hari nka saa mbiri z'ijoro abana banjye urumva bose bari babatemye babana uko ari batatu bari bose bari babatemaguye hakiri ku mugoroba umwe numvaga akaza akambwa ngo mama ngo ba bana bacu babishe ngo ariko ntibapfuye nkajya mbabwira ngo muceceke nijoro numva umwana arimo kumbwira ngo ndumva umuntu umpamagara ahubwo njijeka n'interahamwe zigarutse kutwica wa mugabo wanjye yaje ahamagara izina ry'umwana mukuru naho ngo hari umumama w'intarama wari wamubwiye ati nabonye ahantu biciye umugore wawe n'abana bawe babatemaguye bose ariko nabonye hari abana bazima hari n'undi mwana witwa Rwigema nawe yari yangezeho ashaka ngo areba ko hari umubyeyi wo warokokeye aho ariko ndaceceka ngiye bari bamutemye ndeba uko bari bamushoreye iyo babonaga umugabo nyine bamukoraga ibirenze ibyo badukoreye numva umwana warimo kwiyamira avuga ati dore ahantu Chantal bamutemaguriye n'abana be nawe ndamwumva ngo ahura rero na n'umugabo wanjye ngo aramubwira ati rero babishe ariko ntago bavuye mu mwuka wakora ubutabazi aza nijoro aza duhamagara uko ahamagara umwana yambwira ngo arumva ijwi nkavuga ni intera hamwe muceceke umwana mubuze inshuro zirenze ebyiri inshuro ya gatatu umwana agezeho aritaba nibwo naho kumbi ni papa we araje numva nijoro ubwo urumva ntabwo habonaga numva ari hejuru yanjye arimo kuvuga arambwira ngo se kuko bagutemye ngo bagutemye haganaye ndamubwira ngo ntago mbizi abana bakatangira kumubwira ngo twebwe ntago tureba batumenaguye imitwe avuga ngo nta kibazo
goreka njyane bano bana ngo hanyuma wowe ngo nzaza nkureba undi munsi ndamubwiye nta kibazo bajyane niyo abo bana bazarokoka njye uzandeke nta kibazo banciye amaguru n'umutwe bari bantemyemo imihoro igeze nko muri irindwi nkumva umutwe wavuyeho nkumva ntawo ngifite nkuko arangije ndamubwiye nti ariko ntimfite inyota ambwiye ati nta hantu nabona amazi nkuko atwara ababana arabahekeranya arabatwara aravuga ngo mugiye kubakora kuko bari badutemeye mu mazi menshi urumva nawe umwuzuro wo mu kwa kane wari twari turengewe kwari ukwitabara gusa nyine twihishagamo ku manywa ariko nijoro ugashaka ahantu hasa n'ahumutse jyana abo bana aravuga ngo agiye kubajyana ku cyambu ntacyo ngo aho bambukira ngo ariko baruhuke ngiye kumva numva araje aragarutse arambwira ati harimo abakecuru bagihumeka umukecuru yari afite umusaza umugabo witwaga Rwigema bari batuye hariya munsi ya kariyeri umukecuru ntabwo nibuka izina rye hakaba n'undi witwa Farazia twari duturanye avuga ati rero bano bakecuru baracyahumeka nabo sinabasiga muri aya mazi reka mbanze mbajyane abajyanana hari umuntu witwa Ngurubere nubwo yaje kurwara burundu ariko ndamushimira kuko nawe yampaye ubutabazi yafashije umutware wanjye hamwe n'undi mugabo witwa Fidele wo ku Kibuye yarajeje mu kazi nawe abahuye n'ibibazo nk'ibyo twari duhuye nabyo yaje gusubirayo iryo joro ryose nibo bagendanaga hanyuma numva baragarutse bamaze gutwara abo bakecuru nabo babajyana hakurya hari hakuno ya Senide nyine numva baragarutse ariko ni mu gicuku ubwo bugiye no gucya numva barimo kukabakaba bakambwira ngo bagutemye ntisimpaze bagutemye ntisimpaze nkatubwira ngo barambwira ati rero kubera uburyo runo rufunzo rwabaye imirambo gusa dufite ingobyi hano bwari ubwa mbere mbyumvishe ingobyi yo nari nyiza ariko sinari ntarayiryamamo bavuga ngo hari ahantu batoraguye ingobyi ngo barya ngo bamu ubufasha bangeze imusozi bandyamishamo bajya bambwira ati rero turagenda tugwa ku ntumbi wowe ufate cyane kuko nugwa ntabwo turi bumenye uwo turi butoragure bandyamishamo bagenda batsikira bakikubita hasi nkaba nivanze n'indi mirambo kugira ngo bankuremo bagakabakaba nkababwira nti ni njyewe bakansubiza mu banjyane musozi hahandi rero banjyanye twaryamyemo turi nk'abantu umunani buri munsi bwarakeye ku itariki 30 noneho haza igitero cya Simusiga nubwo bari bantemaguye ariko nari mfite amatwi yumva baravuga ngo noneho haje amabisi menshi ngo nta wuri busigaje bya bitero rero byaramanutse nanone bimanukiraho bitumanukiraho ntabwo yari ngiye ngenyine kuko turyamye turi nk'umunani bitero bimanutse bavuze amafirimbi bati mutebuke mutebuke tubonye inyenzi noneho ziryamye ni nyinshi baraza barongera baradukocagura barakocagura umukecuru umwe n'abana harimo abana bikayenzi ntazi amazina yabo nabo barabasatagura imitwe barabacagagura ibikanu babacamo ibice nanjye barongera barankubita ariko sinapfa uwo munsi ubwo bashoka urufunzo rero bajya kwica abacu basigaye itariki 30 niyo yabaye finali na ba bandi hari abo bazaga nyine tukararana aho ngaho bakandara uruhande nkumva mfite morali bwarakeye baravuga ngo abantu bose babamaze hahantu naharyamye inyo ziraza umubiri wose imvura ko yegwa ikatugwa mu matwi hamaze iminsi nk'itanu haza ikindi gitero aza bakajya binuka bati hano hari inyenzi nyinshi zahapfiriye
ariko nago baturekaga bafashe umwana w'umukobwa witwaga Korodina yari umuhamya wa Yehova numva amugeze hejuru ngo Korodina turaje tukwice noneho tureye ko Yehova akurokora Korodina banjye bamukubitagura barangije abandi bati oya reka tubatwike n'iki kigore Korodina barambona bagiye guca ibishangara bakuruye matora zishaje nyine bazagaba rero bakabanza kumenagura ibintu numva nta kintu twari tukigira nta waryaga ariko niba hari n'ibintu batoraguye byo kunyweramo amazi byo kuduheramo amazi mbere yo kujya ngo waduteme banza akabitemagura numva umutima wanjye uragiye Korodina rero baramushyiriyeho bya byatsi baravuga ngo niki ngiki ni mugishyiremo baraza barankurura bafata mu maha barakurura Korodina bamushyiramo nanjye bacurikiranya gutya bashyiraho ibishangara baratwika na matora yanga kubanza no gufatwa akogezeho barabifatisha sinzi ngewe ngo navuyemo nte niba naravuyemo gutya ngaramye igice nije cyakoraga kuko ntago nankiryamira rubavu hose bari barantemye yaba imbavu yabahe ntago naryamaga ngaramye sinzi uburyo navuyemo Korodina arashya ahera nkare abafuriri arashya umuntu aranuka Korodina yarahiye kino gice cyo hejuru niba ari umusatsi wanuke niba ari umubiri ariko ibyo bintu bijya binangaruka nka saa kumi ntangira kumva akenge kaje ndebye Korodina mbona yahiye yashize usibye kino gice cyo hepfo gusa ariko Korodina yatwitswe n'abantu bamuzi ariko njye ntabwo uwo munsi bamenye rero umugabo aza gutaha nijoro yaratahaga nijoro akaza kureba numva barimo kwiyamira ese sinteramwe ko ari ingome noneho zigeze zinabatwika nuko ubwo rero baraza nibwo umutware wanjye ahamagaraga umusaza we ati waje tukamushyingura aya maguru asigaye n'abandi bakecuru ubwo bari batemwe nabo haraza bakajya kure aho basesa bakabashyiramo umugoroba ntawe kwari ugushyingura ko ari ukugira ngo bashyireho agataka mbese umuntu wo gukomeza kugira imbwa zo kugomeza kubarya wagiraga Imana ari kumwe n'umuntu yashyiraga agataka hahandi rero naje kuhaborera ariko n'ubundi bakanshyira nk'uko banshyira mu rugwina bagasasa umugabo yasasaga akantu akanshyiramo agasa naho atabye ariko n'ubundi baza baje kwica n'ubundi bakantunumburamo gasesa bazi ko ngo ari ibintu bashyizemo bakongera bakantemye bantemye inshuro zirenze umunani hari n'igihe baje bafata amabuye ari nka bane ngo rero kugiye inyenzi twayiciye ku kidapfa mbona bateruye ikibuye nk'iki kibafure bakubise mu mutwe tayari ngapfa narapfaga ariko byagera nimugoroba akayaga kaza nkumva ubwo nkumva ntangiye kumva mbese utunyoni tuvuga hejuru burenjya nkunda inyoni hari igihe nibuka ko zagiye zingara mu muntu cya kibuye rero cyaranyishe muri uru ruhande hanyuma nza kubona abantu birukanka Imana irambwira ngo nimbahamagare ndahamagara ariko nahamagaye kubera ko nabamenye harimo Jire ndamuhamagara ngo ji aje nkubise amaso avuze induru batarako intera hamwe n'ingoma ati abahutu n'abagome nta nubwo twatuze intera hamwe twavugaga abahutu atarako abahutu n'abagome uburyo bishiye umugore wa Nengo bakamwica iminsi yose noneho bamushyizeho ikibi hamagara abandi bana b'abasore bari kumwe ngo nimuze mumfashe ngiye cyo nahitaga mbabwiye nahitaga mbisabira amazi kuko baragutemaga ukaka inyota ikakwica haraza kinkuraho mu by'ukuri imiryango ubwo yamaze kudushiraho umuntu asigaye azi ko ari wo wenyine sibyo ko wenda hari ubwo wabonaga umuntu yirukanka gutyo nyine ariko hahandi nari ndyamye nkasigara n'uwitwa Tansiana nabo bahore baramuciye igikanu yari imiborogo gusa
harubwo baje batariko iki cyo nini kigabo ndemyoza ndarababwira ati ntago ndi umugabo ndi umugore nawe bamukubise ikindi kintu baravuga ngo wowe twakwishe iminsi myinshi nta none baravuga ngo reka bajye kuzana ibyo kuntwikisha baraza bakibuze nibwo baje bankubita iki ngiki baravuga ngo tubuze ibishangara cyangwa amatora ngo byarazisahuye byose nta kintu kikiri hano barongeye bankubita iki kintu cyo ku munwa interahamwe ziragenda ariko zatwishe urubozo batwishe nabi ariko igihe cyarageze abana bacu abana b'inkotanyi baratubohora bokabyara ko twari turushye ubwa mbere ngewe njya kumva ko inkotanyi zaje ntababwiye ngo nari hari igihe Imana yasubizagamo akantu nkumva akayaga karaje numva barimo kuvuga cyane cyane umugabo wanjye niwe wasaga naho abicungira hafi mva aravuze ngo barashikiraro kumvisha isasu rimwe bavuga ngo ntinkotanye haciyemo iminsi rero nk'itatu aho ndyamye ngiye kubona mbona abantu bari ku misozi ariko nsubiye inyuma namubonye yaje aho ndyamye aza aho ndyamye hakiri kare nka saa cyenda arambwira nti se ko ndeba babana bose bari barabatemye ariko papa wabo yarabahekaga hapfuyemo umwe muri za mpanga nababwiye yarabahetse baza ku uko bagenda bamurasa hari igihe haje igitero kirimo Gasharankwanzi kirimo na Bizimana kirimo na Karerangabo icyo gihe biriwe barasabirwa barasa harimo baza kumurasa isasu rifata wa mwana umwe wari uruhinja yari yarize sisitemu yo kubaheka akoresheje nta masomo yaragihari nta n'ingobyi habahetse mu nkorogoto ariko nkajya mubwira nti wampaye nibura uwo mwana umwe ukamuryamisha iruhande rwanjye arambwira ati nawe warapfuye wanze kuvaho kanjye mbirukankana nibapfa uzapfe wenyine ariko nzagira uwo ndokora buri uwo munsi mbona ngezeho ari ku manywa ndamubwira nti se ko utashye kare interahamwe ntabwo zikwica arambwira ngo ni hahandi n'ubundi biriho banyirukankana ati Gasharankwanzi na Bizimana baturashe uyu munsi ntawe yigeze yihisha aravuga ati ariko ni bandasi ati inkotanyi zacu zaje iryo rijya mu gutwi haciyemo iminsi ibiri koko tangira kubona interahamwe zirukanka zihunga nibuka ko numvaga bavuga bati hari iyageze hano ngo uyoboza ngo inzira y'intarama nihagana hehe ambwira ati nta kibazo turakuyobora baramuyobora bamwereka inzira igera intarama ariko bari batangiye guhunga ubwo rero umunsi umwe nanone hari ku mugoroba numva umugabo wanjye aje yirukanka arambwira ati reka nkubwire inkuru nziza ati inkotanyi zatugezeho none wowe urihangana ngiye kubanza gutwara abana ariko ubwo muri make muri babandi twari turyamanye bose barapfuye barashira nsigara n'uwitwa Tasiana wenyine baciye igikano nibo twarokokanye muri ya nkambi ahandi twari turyamanye akagurupi ndamubwira ngo nta kibazo ntushaka ko bajyana ariko nkumva ko atari busubire inyuma kuko numvaga ko ibintu byabaye bibi atari bugaruke ndamubwira ngo nta kibazo jyana abo bana nibazabaho nanjye nzaba mbayeho arabajyana hamaze akanya mbona jashoreranye n'abana b'inkotanyi ariko ubwo umwe numvisha avugira nko mu giti arimo guhamagara ngo nimuze nimuve mu mazi twaje twebwe inkotanyi ahita mpita numva ko ari abana bacu kuko bahise bavuga ngo ni umwana wacu wahariya mu kibari wari waragiye nuko
Gorero, Mukanya, Kumugoro, Banje, Kuana Bona, Azanyanava, and Abimo Tanya. Bafite ibintu by'ubyugingo nk'ibyo bano bana bahoze bakinisha filime hano bari bashyize hano nabibonye mpita mbyibuka baza banryamishaho navuye mu rufunzo mu ba mbere pe Imana izabaho umugisha banryamishaho batugeza kuri kariyeri batwicaza hari kuri prime baturyamisha hari kuri primeri nahabonaga abantu nubwo ntari mfite ubwenge ariko nahabonye abantu benshi nanjye bariho bandyamisha tangira bazana akantu ko kunyambika nkine nambaye ubusa buri buri ko intera hamwe n'ingome nibyo yatoraguraga kankiraho barazaga bakabinkuraho nuko bandyamisha hariya kariyeri ntago naharaye uko abandi bazamutse nubundi sinza hano bakuye igare baza bancungaho banterekaho banza hano kuri station iyi station iri hano hafi hano bubatse no hano kuri beka niho baturaje mu kazu ka station bwake mu gitondo bajya kuduha ubuvuzi batujyana hara ku hahoze ari kwa rokaterero ya rokaterebishe nubundi abariho bajya kutuvurira baduha ubufasha bokabyara twaryamye turi inkomere nyinshi baratuvura igihe kiragera ukuri turoroherwa nubwo byari bigoye ariko ndashima abasirikare ba FPR ko batugiriye neza baraturokoye baduhaye ubuzima Imana izabaho umugisha ko twari tumananiwe twari turushye twahuye n'ibigeragezo abantu bari muri iki gihugu simvuga ngo ni mu Bugesera gusa cyakora mu Bugesera hari umwihariko kuko bari barahaciriye n'ubundi abatutsi je nabitarutse by'ukuntu bagiye badutuza kwari ukugira ngo baradutuje hano badukikiza zirantera hamwe kugira ngo nubundi zizagire gute zizatwibikire zitwice nta kizikoma nkaba nshimira umuryango wacu wa FPR ntacyo utakoze waturokoye urupfu ni ukuri ntago nari nzi ko twakongera kuba bazima hari bagenzi banjye No mu gitondo hari wabinganirizaga mbwira ati nge nari muzima ariko mwari mwarapfuye. Umubwira nti ariko turiho. Uko byagenda kose turiho kuko twabonye igihugu cyiza kitwitayeho. Gore muri ubwo buribwe nanjye natewe n'intera hamwe numvaga ntazongera kuba muzima. Nahoraga ndwaye umutwe nahoraga ndwaye agatusa nahoraga nkwe imiti iramiti yindera ariko Imana yaje kunkiza ngenda buke mbireka hari umuganga ungira inama arambwira ati dore wasigaranye abana ukeneye kubatunga iyi miti n'ujye uhora uyinywa izakugiraho ingaruka nibura junywa amazi menshi ndamushimira nawe ko yangiriye inama nubwo hariho igihe mba numva bikomeye ariko ubu ndi muzima n'abagenzi banjye rero bari bameze nkanjye twagize amahirwe yo kubona imbuto abantu baje bafite imishinga nk'imbuto foundation yafashije aheza bakatugeraho dufite udutsinda dufite abantu bo muri famiye tubana duhuje ibibazo baradusanze batuganiriza badukura mu bwiguko ni naho za ndwara zagabanyukiye kuko twari yakiriye baduha ubufasha bwo kumva turi abantu natwe twari dufite kwa dufite agahinda kavanze n'ibibazo
ukumva utakiri umuntu ndabashimira rero kandi nshimira leta y'ubumwe yatugiriye neza twabonye leta nziza ituba hafi n'ukuri numva ngewe turi muri paradiso nkurikije uko twabayeho kugeza 94 ngewe n'imyaka mfite 55 numva mfite 29 kuko nibwo nabonye amahoro muri ngewe abantu rero Imana izabaho umugisha abantu batugizeho batugiriye neza bakatuba hafi Imbuto Foundation aheza n'uyu muryango ayaherije y'abana abana batuba hafi kuko mu bikorwa byose n'ukuri batuba hafi Imana izabaho umugisha numva nariyubatse rero numva nanjye nariyubatse naranatinyutse njya no mu nzego z'ibanze bamba hafi Imana ibaho umugisha nkaba rero ndangije mbabwira ngo impore twibuke twiyubaka murakoze